Ahangaha amavuta amaze gushya, ngiye gushyiramo ifiriti vuba. Izi firiti, ibanga nashaka kubabwira hano, kugira ngo nze kuzarura zidafite amavuta atazifasheho, biriya bintu ukora, ugafata ibirayi ukabisigaho umunyu ugiye kubiteka, ntabwo aba ari byiza. Urabihata ubikora. Umaze kubihata, dore ngiye gushyira munsi mu isafuriya. Urabihata, wamara kubihata ugatamisa amavuta, wamara gutamisa amavuta ugahita utangira ugashyiramo amachips yawe batunganyije neza, kugira ngo aze gushya neza nyine, nawe yakata muri mesure ushaka. Ubwo rero umuntu wese dutekane agachips. See the chips. Ubu gutya zirahiye, ngiye kuzarura. Dore uko firiti zari zimeze. Ese ngizi urabona ko nazo ari bonbon. Dore izo namaze kwarura. See the chips, see the chips. Umva, ndakatiramo n'udutunguru kugira ngo kaze kuba gahumura neza. Rero kano nkora iki kiganiro kugira ngo mbereke ukuntu umuntu ushobora guteka ifiriti nyinshi ifashaho ibintu by'ibivuta. Ibintu by'ibivuta bisaba ku ifiriti ntabwo biba bisaba. Ugerageza niba uri guteka udufiriti tuza kujya. Si byiza guteka ifiriti mbere yo kuzishyira mu mavuta ngo ubanze uzisige umunyu. Urabanza ukaziteka, zamara gushya ukabona kumamagizaho akunyu, kuko biriya bintu uba ukora byo gushyiraho umunyu ugiye guteka biriya birayi, nibyo bituma ariya mavuta iyo uzaruye aza afashe ku birayi. Ibyo bintu ntabwo ari byiza. Urabizi, amavuta menshi ntabwo ari meza. Iyo udafite furu uteka ifiriti ku ziko, gerageza ureke gusiga ifiriti yawe umunyu mbere yo kugira gute, yo kuziteka. Thank you for watching. Munkurikirane, ndabinginze, subscribe, share, like, comment. Ndabakunda cyane, ndi kubategura n'ibindi bintu byiza cyane. Queen Acoxin, munkurire subscribe, share, like and comment. Ndabakunda, thank you for watching. See the final look. Aya machips nashaka kuyarisha udushyimbo, ndashaka kuyarisha udushyimbo. Umuntu ubishaka azanyandikire mwigisha ko utu dushyimbo nadutetse. Uzanyandikire mwigishe. Guys, follow me. Guys, subscribe please.